Ese wabuze Academy nta handi wakura uburezi bwiza bwizewe kandi bufite ireme usibye muri Seeds Academy, kubera ko Seeds Academy ifite abarimu b'inzobere mu mwuga wo kwigisha. Si ibyo gusa kandi bose uko bakabaye bafite certificate mpuzamahanga. Abarezi ba Seeds Academy si ukuririmbuza indimi gusa nk'Ikinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa n'Igiswahili, ahubwo bashwanyaguza kandi bagacagaguza siyanse. Umunyeshuri usoje muri Seeds Academy aba ari umuhanga cyane biteye ubwoba, kuko aba ari inzobere mu rurimi rw'Icyongereza, Igifaransa, Ikinyarwanda ndetse n'Igiswahili. Siyanse yo ntawavuga, byagera ku mibare akayikora kurusha calculator. Akarusho muri Seeds Academy nuko buri mpano yose umwana afite irerwa kandi igatezwa imbere. Aha twavuga nk'impano yo gukina umupira, football, volleyball, kuririmba ndetse n'ibindi. Ibi kandi bigaherekezwa n'indangagaciro nziza za gikristu ndetse n'iza kimuntu baba baratojwe n'abarezi babo b'inzobere kandi b'abahanga. Dore ko iby'iyobokamana n'uburezi wagira ngo babyonse mu mashereka. Ikigo Seeds Academy giherereye mu mudugudu wa Kayanja, akagari ka Gishuro, umurenge wa Tabagwe, akarere ka Nyagatare, intara y'Iburasirazuba, hafi neza ya Uganda. Ikigo cya Seeds Academy ni ikigo gishingiye ku itorero rya Anglikani ribarizwa muri Diocese ya Gahini, Paruwasi ya Gishuro. Banyarwanda namwe banyamahanga, muhawe kaze mu kigo cyiza cya Seeds Academy mu mwaka w'amashuri wa 2025-2026. Ukeneye ibindi bisobanuro watwandikira kuri email y'ikigo ariyo seedsacademygishuro@gmail.com, cyangwa se ukaduhamagara kuri nomero za telefone igendanwa z'umuyobozi w'ikigo Sinzayereka Elia arizo 078 08 439, cyangwa se mukaba mwaduhamagara kuri 0788 78 56 52. Ntabwo twagenda tutababwiye ko muri Seeds Academy dufite ibizwi nka nursery schools, aribyo baby, middle na top. Tukajya n'ibyo bita lower primary, aribyo kuvuga P1, P2 ndetse na P3, ndetse tukongera tukagira upper primary, aribyo kuvuga P4, P5 ndetse na P6. Akarusho kandi abanyeshuri bose baba bakoreye ikizamini cya leta mu mwaka wa 6 muri Seeds Academy, 90% muri bo baruzuza. Nk'uko umunyarwanda yabivuze, nta murage mwiza uruta ishuri waha umwana. Ngiye mwumvaga kuri izi mikoro ni Nsengiyumva Inyasi, muhawe kaze.